turabasuhuje inshuti bakundwa mukurikiranye igihe cy'ubuntu TV. Nge ubasuhuza nitwa Eugene yamuremye ndu umwana w'Imana wavutse ubwa kabiri. Numugisha rero tugize udasanzwe kugira ngo twongere tuganire iby'umutsima w'ubugingo. Kuko umwanditsi umwe yaranditse ngo ntabwo dutungwa n'imitsima gusa, ahubwo dutungwa n'amagambo aturuka mu kanwa k'Imana. Rero Imana ni umwuka, nibyo tugendera n'iby'umwuka yaduhaye ijambo ryayo, kandi iryo jambo ryayo ni Kristo, kuko niwe jambo w'Imana. Yaramuduhaye rero ngo aduhindukire ubugingo, aduhindukire ubuzima. Niryo jambo rero ry'ubuzima tuba turi kuganira umunsi ku munsi. Kuko murasanzwe mubizi ko mu buzima busanzwe n'umuntu akubwiye ijambo ribi rikwicira ubuzima, rituma wirirwa nabi, amarangamutima yawe yangiritse. Rero urumva mu kinyuranyo cy'ibyo ngibyo ugize umugisha wo kumva ijambo ry'ubugingo, ijambo rizima, uba wakiriye nyine ibituma ushobora kwirirwa neza. Rero si ukwirirwa neza nk'umunsi, ahubwo biguhereza ubugingo, ubuzima bw'iteka, uguwe neza. Nta kindi rero tubabwira bakunzi, uwo tubabwira utanga ibyiringiro by'ubuzima ni Kristo Yesu. Niwe tureba mu byanditswe, kuko nk'uko yabivuze yaravuze ngo mwirirwa murondora mu byanditswe ni ijambo byanditse muri Yohana ubutumwa bwiza icyo cya 5 mu 39 kumira za hepfo. Yesu abwira abafarisayo ngo mwirirwa murondora mu byanditswe, mwirirwa mushaka mu bugingo ariko mutazi ko ryo bivuga. Byose ni Yesu bivuga. Iyo urebye mu byanditswe ntubonemo Kristo. Kristo rero ntabwo ari izo nyuguti zigize iryo jambo ryanditse ngo ka nara Kristo gutyo, ahubwo n'ugusobanukirwa misiyo ya muzanye. Kristo bisobanura uwasizwe. Mu isezerano rya kera niryo byitwaga Mesaya. Mesaya wari warasigiwe gucungura. Nk'uko yongeye kubivuga ari imbere y'abakuru, baramubwira ngo nafate umuzingo, afashe umuzingo, yasomye ibyo Yesaya yari yaramwanditseho muri CY'UBUNTU 31. Kwere ku murongo wa mbere aravuga ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri jyewe, kuko yansigiye kugira ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, yansigiye kugira ngo mvure abafite imvune zo mu mitima. Rero nicyo yasigiwe. Isi rero ifite imvune zo mu mitima. Isi ifite imvune zo mu mitima. Iyo utahuye rero n'uwasigiye kukuvura imvune zo mu mitima, nyine ukomeza uvunitse mu mutima. Niyo mpamvu avuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimusange ndabaruhura. Amen. Umutwara twikoreza nturemereye, iyo uhuye n'iryo jambo ry'ubugingo rirakuruhura umutima rwose. Nk'uko wari urwaye, ubwo ndi kubahereza ingero z'ubuzima busanzwe, ukajya kumva ufite ububasha ku buzima ari we muganga, akagutangariza ngo indwara wari ufite ndarebye, ndagenzuye nkurikije ubumenyi mfite n'ibikoresho mfite bipima ibijyanye n'ubuzima n'indwara wari ufite, ngutangarije ko utakirwaye. Iyo nkuru inyura umutima wawe. Mu by'ukuri nubwo yaba bikubwira kubeshya, abantu benshi bazi bagiye bajya kwa muganga, utahuguwe neza kubera ko uhawe inkuru na muganga ufite ububasha bwo gutangaza ibijyanye n'ubuzima. Ibyo rero n'ubuzima bw'umubiri, bavandimwe mbabwira, ni ubuzima bw'umubiri, ariko hari ufite ububasha ku buzima bw'umwuka, ubugingo. Ubugingo ni Kristo, niyo waje gutangaza inkuru y'ihumure, niyo waje gutangaza inkuru y'ihumure. Iyo nkuru y'ihumure rero nibwira abanyabyaha, abarushye mu mitima, kuko nta kindi kintu kiruhije abantu mu mitima ni ibyaha byabo. Aratubwira ngo ibyaha byanyu n'ubugome bwanyu Imana ntikibyibuka. Imana ishimye cyane, nk'uko uwandikiye Abaheburayi 8:12 yabivuze. Yaravuze ngo ibyaha byacu n'ubugome bwacu ntabwo Imana izabyibuka. Yesu yongera kunyura muri Paulo arabivuga mu rwandiko rw'Abakorinto 5:5-8, aravuga ngo ibyo byose byaturutse ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. 19 ukavuga ngo kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo. Inkuru narimba afitiye bavandimwe mwese mukurikira igihe cy'ubuntu, nashaka kubabwira ijambo ry'ihumure
ritangazwa na muganga ufite ububasha ku bugingo ku buzima bw'umwuka nuko ibyaha byacu n'ubugome byacu Imana yabishyize kuri Kristo ikabimuhanira ubwo kuri twebwe nitukibibarwaho iyo ni inkuru nziza mbishimiye Imana impaye kuri bahereza ariko ngashimira Imana ko umwuka yatanze ari guza kubisobanura mu mitima yanyu murakoze mukomeze kugubwa neza amen.